Yesu ashimwe. Nk'uko bisanzwe muri kumwe na Dukuzumuremyi Church. Uyu munsi rero hari ijambo Imana impaye. Wari ugiye kuryama ariko ejo nta cyerekezo ubona. Ndetse bamwe musigaye murara mudasinziriye, murara muhangayitse bitewe n'ubuzima, bitewe na struggle muba mwiriwemo, ariko hari icyo Uwiteka bivuzeho. Ese wakoze subscribe? Nimba utarayikora, ngo uhaye ikaze, kora subscribe. Rero ijambo ryawe, ubuhanuzi bwawe buboneka mu gitabo cyo Kuva, ibice 14, ku murongo wa 13 kugera ku murongo wa 4. Harimo ijambo rigukomeza rivuga ngo: "Witinya, ihagararire." Ejo mu gitondo hari impinduka Imana ishyira ku buzima bwawe. Reka turisome. Hano ku murongo wa 13 harimo ijambo rivuga ngo: "Mose asubiza abantu ati: 'Mwitinya, mwihagararire gusa, murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire uyu munsi.'" Witinya, tuza, ihagararire gusa, tegereza urebe icyo ejo mu gitondo Yesu akora ku buzima bwawe, kuko Abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi. Aha ari kukubwira ngo ibyago wagize uyu munsi, amarira wagize uyu munsi, umubabaro wagize uyu munsi, ishavu wagize uyu munsi, ntuzongera guhura nawo. Ni isezerano aguhaye nijoro, ntuzongera guhura nawo. Ku murongo wa 14 harimo ngo: "Uwiteka ari bubagwanirire, namwe mwicecekere." Amen. Ni ijambo rero Imana iguhaye, arashaka kukugwanirira, arashaka gukemura ibibazo byawe, ngo icyo usabwa we ni ukwicecekera. Mu guceceka rero harimo ibanga rikomeye, harimo gukizwa, harimo kwizera, harimo kumva yuko ushigikiwe n'Imana, kumva yuko ufite Imana, ufite byose. Rero izere, usenge, ariko ku bantu Yesu ajya agwanirira hari ibintu dusabwa kwakira Yesu n'Umwami n'Umukiza. Nimba utaramwakiriye, ntabwo bigoye, ni ukuvuga amagambo ngo: "Mwami Yesu, uyu munsi ndakwakiriye, mbabarira ibyaha byanjye." Rero nawe akira Yesu mu mutima wawe kugira ngo ajye akugwanirira. Atubwiye ko twicecekera, gahunda ikaba iye, igakora ibyo ishoboye ku buzima bwacu. Nanjye ndacecetse, nikemure ibibazo byanjye, nikemure intambara mazemo iminsi, nikemure stress mazemo iminsi. Nawe rero icecekere, ikore biriya byananiranye. Murakoze, ikiganiro cyacu nakagaruka. Kora subscribe ndetse na share.